ntabwo mbifata nk'ibintu mbona ari bwa buryo bwacu nyine mpora mbabwira yuko isi kandi abagabo kuri njyewe ntabwo nshyigikiye yuko ahubwo se njye ndibaza yagiye kujya muri Amerika ko azi ukuntu Amerika yumvikana n'u Rwanda yashaka nk'igihugu cya muri biriya bya Amerika y'Amajyepfo bitumvikana n'u Rwanda cyane siko ariko kugira ngo yihishe muri Amerika uzi ko wakwihisha muri Afurika y'Epfo ntabwo ndi bwinjire mu gukingirwa ikibaba mu kurenga imipaka udafite ibyangombwa mu kwinjira mu bihugu udafite ibyangombwa ko ayo mategeko yabikurikiranaga ku bakobwa bashaka ikamba rya misi kandi ryabaga ririmo akayabo tubyibukiranye kuri njyewe umukobwa wumva yabona ikamba kubera yuko yabanje gucishwa ingarama no kuri nyirangarama no mu bugarama mu minsi aje akaba afite uburyo yagiye abatondekanya mu mutima we bikanakunda ni ikindi gihamya cyerekana ko ibyo Mugwiza avuga bijyanye no gushyigikira ubuharike rwanira umugabo ngo yasambanyije abagore bazi ubwenge mbambabare ntibanyumve nabi ntibanyumve nk'umuntu wiyopoza ku mategeko mfite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo uko byaba bimeze kose amategeko nayo nyine afite ukuntu abyumva nanjye nkayemera kandi nul n'est censé ignorer la loi sibyo amategeko nkayumva nkanayubahiriza ariko bikagera ahantu mvuga ngo hari n'amategeko kubahiriza bigoye basuje abadukurikiye kuri Rwanda TV nk'uko bisanzwe ni Andi Bugingo uyu munsi twongeye kugaruka hamwe na mama Mugwiza uri amahoro ndamahoro neza nta kibazo nabonye mu Rwanda ngo hari abantu b'abacwezi ba Murema nibyo buriya baratandukanye nyine niyo mpamvu iyo uvuze abacwezi uba ugomba gusobanura neza abacwezi uvuze abo ari bo abitwa abamurema rero bazahura ku itariki 22 z'ukwa gatatu Uwiteka n'abakituzigamye tuzajyayo natwe twirebere ubwo ni ukuvuga nawe ndavuze ngo bazahura kuko mu buryo bazahura ubundi burangiye ntabwo ndi umucwezi nawe uzajya mu ihuriro ry'abacwezi ba Murema njye nzajyayo nk'uko n'undi ushobora kuvizita abandi bantu abo ari bo bose bafite igikorwa runaka ariko ngiye kuvuga ngo irindi dini kandi batiyemera nk'idini bo ntabwo biyemera nk'idini biyemera nk'ubumana nyafurika bugomba kugaruka gukorera muri bene bo bakakubwira rero bati mu byo twarindagiyemo byose cyangwa mu byo twanyuzemo mu bihe bitandukanye turi abana b'Imana turi abana ba Rurema tugomba gukora ku buryo umuco w'abanyafurika bari basanga mu mbere y'umwaduko w'abazungu tugarura abantu bakizerera muri izo mbaraga nyine zayoboraga hatari hazaho amadini n'ubutegetsi bwa kinyapolitiki uwabyumva nabi rero yahita agira ngo wenda bagaruye ubwami nabyo barabihakana bavuga ko nta bwami bagaruye ahubwo bakakubwira ko bagarutse nk'abantu bumva hari icyo bagomba gukosora mu byakosamye ku kijyanye n'uburyo abantu bemera kuyoborwa n'Imana njyewe nabigereranyije n'ikintu kindi nacyo nasomyeho cyane amateka atandukanye ikintu bita tewokarasi tewokarasi urumva ni itandukaniro ry'ibyitwa demokarasi ni uko banamburije gusobanura ibintu byabo cyane ngo simbizi ariko njyewe mbisobanura mu buryo bwanjye bajye bananyihanganira ntabwo bijya binshobokera guceceka ku kintu ngo ne kugitangaho ibitekerezo kuri bo bavuga ko kwinjiye mu kiganiro reka tuvugeho gatoya ku kintu kiriho ngira ngo umaze iminsi witegereza ibibera hano ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko witwa Joyeuse wa Juno ibi abantu bakabihuza no kubona abana b'abakobwa bakabagira abasitari barangiza bakabatera inda ibyo bintu byaba bibaho umugize umusitari ntabwo ari umutera inda ariko bamuteye inda amaze kuba umusitari ariko ntabwo uwamugize umusitari aba ari we bayabimuteye uwamugize umusitari si we umutera inda ariko
ni nko kuvuga ngo ni bya bindi yamvuga, uraza kumfasha kumenya niba ari aho bihuriye na ya mvugo ivuga ngo iyi mihanda iranyerera. irarenza, iranyerera birenze aho. kuko urumva niba Mm, uwo mutego atarawuguyemo akiri hariya akawugira ageze muri iyi mihanda, hari mm. icyo hari icyo wumvamo, cyangwa nawe wambwira Hari icyo ahantu, wabonye. urumva, Mm, ukoresheje mvugo ngo imihanda iranyerera, hari ahantu hanyerera hatambika, hakaba n'ahanyerera hamanuka. Wumvise ko wa musore wari warashinze ikintu bitaga, bakita ngo iki harya, ndamwita umusore kandi ari umugabo umwe wari ufite wakoreshaga bamwise amarushanwa, nawe ubu Rwanda, yatawe muri yombi, turamugarukaho mu kanya. Rwanda Reka Inspiration dufate Backup. Juwayeze, Ah, sibyo? Reka dufate Juwayeze nk'umwana uri mu myaka ntazi umubare, ariko binavugwa yuko ngura ngo yaje ku mihanda akayigabanya, kandi ni ibintu bikoreka, birakunda, abantu benshi barabikora, urumva. mhm. Reka dufate Juwayeze tumugereranye n'umwana nawe ko wo mu myaka ye winjiye muri Miss Rwanda. Uraje umbwenga iryo gereranya ntabwo rishoboka. Oya, irashoboka. Uwinjiye muri Miss Rwanda yinjiye muri Miss Rwanda arangije segonderi, sibyo? Mhm. Afite n'uburere runaka bamuhaye, sibyo? Ubundi ni naho bakubwirira ngo ubusumbane bukabije hagati y'abaturage ni hariya ubundi butangirira. Mujye mufata nka ziriya ngero. Kuko hari umuntu mbikoze ahita avuga ngo mva iki nacyo, ubwo se ngo uragereranya ibitagereranyika. Si abagore bose se bageza ku myaka 10 n'ingahe bose bakajya mu mihango bwa mbere, igihe kikazagera bakazasabwa bagakobwa, cyangwa se ntibanasabwe bakazasanga bahekeye igihugu, nabo ubwabo bihekeye. Kuki tutabagereranya? Icyo kumva tutabagereranya cyo umuntu udukurikiye rwose akikuremo, sibyo? Wavuze ku mihanda inyerera n'uburyo bwo guhinduka umusitari. Umwana winjiye muri Miss Rwanda tutari tumuzi, sibyo, ahinduka umusitari. Juwayeze nawe yirwanyeho, ntiyinjiye muri Miss Rwanda, ariko yisanze ku mihanda nawe ari umusitari mu buryo bwe, sibyo? Iyo mihanda yombi, imihanda y'umwana winjiye muri Miss Rwanda n'imihanda ya Juwayeze wari uri ahantu mu kazi ko mu rugo, yose iranyerera, sibyo? Ariko imwe iranyerera itambitse, indi ikanyerera imanuka. Nicyo nashatse kukubwira. Aho rero niho ugiye kudusobanurira uko kunyerera guhagaze no gutambika. Kunyerera utambitse, uwo muri Miss Rwanda iyo yitsindiye abona management. Kunyerera itambitse n'iyo atayitsindiye agira ukuntu ahabwa counseling, urumva. Twagiye tubabona benshi bakabasha no kubona utuzi dutandukanye, utatsindiye ikamba nyirizina agatsindira kuba igisonga, uyu munsi akaba hari ahantu ahagaze, imihanda ikamubona imubwira ngo ugomba kuba umubyeyi mu rugo. Utabyemeye nawe feminism ikaba iramubonye, mu kanya akaba yikubise Dubayi. Buriya bakubwira ukuntu ngo hari ukuntu ngo bisangaga mu byumba n'abagabo. Amakuru yaraje, nubwo wenda uyu munsi nimbivuga biritwa ibihu, ariko ndavuga ku byavuze muri bariya abakobwa bo mu Miss Rwanda. Umukobwa ngo akisanga mu cyumba n'umugabo umukubye imyaka nk'inshuro 2, urumva, ku mpamvu runaka. Ahandi ngo ukisanga ngo umukobwa ngo byavuzwe ngo iki mama we, byinshi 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 byinshi, iby'ukuntu mu mahoteli babaga bari kumwe bagiye bafite ibyo bagiyemo bya feri z'akazi, bikarangira bari gusabana ngo icyo bise happiness, urabyibuka ku kajambo kamamara. Ibyo byavuzwe muri Miss Rwanda, ariko abari bari kubivugwamo ku gitinyiro bafite bibitseho, kuri gahunda y'amafamiye bakomokamo, bigira ukuntu byitwa, urumva, bivuga gutera, bigira ukuntu biba byiyubashye, ukabona ko ni imihanda inyerera ariko itambitse, sibyo? Byagera kuri Juwayeze rero, n'undi umeze nka Juwayeze, ubwo nushaka uterekeho na Firidausi, nushaka uterekeho n'uriya witambukiye Imana muri ruko ridashira dore imbogo, nushaka uterekeho n'abo bakobwa bose baza muri social media mukajya mubabona
bari kuvuga babahaye ijambo, bari kuvuga bameze nk'abafite rwose ikintu cyo kubwira isi, ntawamenya ibibera inyuma ya kamera. Wenda ibibera inyuma ya kamera ntibinavugwa, bivugwa ari uko nyine byatabutse nka kuriya bakakubwira ngo yatwise, kikaba skandale, muzanarebe nta nubwo abantu babyitaho cyane, nta nubwo babitindaho. Ubu tuvugana ibya Joyeuse aho bigeze, bamwe baravuga bati ntabwo ari inda ahubwo ni puranka, hari indirimbo bari gutwikira, ntabwo ari inda ahubwo buriya bashobora kuba hari ukuntu barimo kugenda bashaka gusabirizamo, yifitiye inzara. Nahoze mubona mu kindi kiganiro kuri cano y'umuntu w'umukomediye nawe umaze kwamamara witwa Nyabitanga, sinzi niba umuzi, wo muri Genzi Comedy. Kuri iyo cano abantu bari buze kwijyaho babirebe, ni cano itanoroshye iri muri 50. Joyeuse yari ariho, narebyeho ikiganiro ho gato ko mfite gahunda nyinshi, ariko uko yari ariho uko nabibonye, nta nubwo navuga ko iriya nda rwose igaragara, nkabonaga ari sentire pe. Niba ari icya kera bagaruyeho, niba ari icy'uyu munsi none ahangaha ntabwo mbizi, gusa ubyumve wumve ngo imihanda iranyerera, ariko iyo bigeze ku bana nka bariya baba badafite package ihagije mu bijyanye n'ubumenyi bwo kwirinda izo nda, nabikubwiye. Igihanda cyo mu minsi n'undi mukobwa nyine uri mu rwego rwa minsi kiba kinyerera, ariko kinyerera, ikibuga cye kiba kinyerera hatambika. Iyo bigeze kuri bari abana baza mu mihanda, ibibuga byabo binyerera binamanuka, binyerera bimanuka. Niyo mpamvu nyine uzumva ngo bamuteye inda, ukumva ngo barayimuteye ngo anayikuramo, agira ngo se baziterwa n'abandi, n'abo bamotari, n'abo banyonzi, n'abo batakisimeni, kubera ko agasura kaba yaramaze kugashyira ku mbuga nkoranyambaga, bagahita ahanyuze hose bakamukomera ati kanaka, agahita yumva ararenze. Nyakwigendera atari yigendera ajyaga avuga ngo kuba umusitari muri Kigali utagira imodoka ngo ni ibibazo. Si ibibazo se koko? Imihanda yabo ibinyerera inamanuka, nibyo ndi kukubwira. Ni ukuvuga ngo umaze kwamamara, umaze guca ku mbuga nkoranyambaga, umuntu atamenya umubare, kuko hari ukuntu ubundi kuri zino mbuga hari igihe iyo atari akazi kazwi ngo uvuge ngo nkorera cano runaka, nyiha biganiro ni mu masezerano, kontara isinywe izwi, uba ujya kuri buri cano yose uguhamagaye mukagira amafaranga muvugana baguha ku kiganiro, kandi ni amafaranga atari make, ni amafaranga atari make, kuko nka buriya nka Joyeuse ushobora kumuhamagara kugira ngo umukoreshe ikiganiro, ukaba ugomba kumwishyura 10,000. wari ubizi? wari uzi ko bakora ibiganiro by'ubuntu? Oya, ariko ayo ngayo niyo uri kuvuga se, ajyanye na ya mihanda inyerera mu buryo buhagaze, inyerera imanuka. None se ayo mafaranga arimo gukorera 10,000, sibyo? Ibyo 10,000 akoreye ku munsi cyangwa ku kiganiro kimwe ku munsi, nakora ibiganiro 3 si 30,000. 30,000 se muri runo Rwanda ni uwuhe mufundi cyangwa ni uwuhe mudozi, ni uwuhe muntu ufite akazi k'amaboko gashobora kumuhemba ibyo 30,000 ku munsi? Y'ayo mafaranga mugezeho rero, impamvu ndi kuvuga ko ari imihanda inyerera ariko ikaba inyerera imanuka. Nigeze kubona arimo kuvuga, uriya Joyeuse arimo kuvuga ngo ni ubwa mbere yatunga konti muri banki, ubundi ngo ntayo yagiraga. Wenda ubwo hari abari bamugiriye ako kanama, tugenda ubike muri banki gutya na gutya na gutya na gutya. Bivuze ngo ya mafaranga ashyikira yiruka byo kujya kuyabika muri banki, ariko yabanje kwirwanaho, yabanje kwimeza neza, ibyo kurya bimeze neza, bidafite ahantu bihuriye n'iby'umwana wundi bari mu kigero kimwe n'aba bandi ba misi, nabo bisanga barimo kurya mu mahoteli batari kuzakandagiramo iyo batajya muri misi. Akisanga yakiriwe n'umudeje w'ikigo runaka aribwo agisoza segonderi. Ndimo ndakwereka ubunyereri bw'imihanda. Abo bana rero kumbwira ngo iyo mihanda ye izamunyererana ariko ahasohoka amahoro, ni bakeya burya. Abenshi hari n'ababa barimo batarapfuye ngo tubashyingure, ariko barapfuye bahagaze. Nibyo nashatse kukwereka. Ibyo
urakoze wenda kudujyanira ku iyo mihanda ukayikubiramo hamwe. Reka duse nabo Eh, n'abinjiraho gatoya ku ifatwa rya Prince Kid. Prince Kid byagiye bivugwa ko yaba ari muri Australia, yaba ari mu bihugu runaka, ukumva abantu yewe n'itangazamakuru nta muntu wari warigeze avuga ko Prince Kid ari muri Amerika. Prince Kid uyu munsi gufatwa bikavugwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko zabonye umunyarwanda ushakishwa witwa Ishimwe Dieudonné. Abantu bati ni Prince Kid. Byaba bivuze ko ariko njyewe habayeho guhisha amakuru ntakubeshye mwaho hagati, yaba yarakingiwe, byaba byaragenze bite? oya ntabwo ndi bwinjire mu gukingirwa ikibaba, mu kurenga imipaka udafite ibyangombwa, mu kwinjira mu bihugu udafite ibyangombwa, ko ayo mategeko njye sinyazi. ahubwo njye ndiyizira mu kintu kijyanye no kuvuga ngo nyine ubwo rubanza kuba rwaramutsinze byo ari wanted, nyine arashakishwa, sibyo? ariko urabizi ntabwo njya ndeshya, ntabwo nzi kurya iminwa, cyangwa ngo wenda ngo mvuge nkurikije ibyo abantu benshi bari bwumve bakunze. ngewe kuri njyewe bon, nanone abantu ntibanyumve nk'umuntu wiyopoza ku mategeko, ariko nkurikije abanyafurika n'umurage wacu n'ukuntu duteye, guhamya umuntu ibyaha yuko ngo yasambanyije abagore mu gihe gitandukanye kandi atarasambanyije abana batujuje imyaka, njye ntabwo mbifata nk'ibintu, mbona ari bwa buryo bwacu nyine mpora mbabwira yuko isi kandi abagabo. ngewe kuri njyewe ntabwo nshyigikiye yuko, ahubwo se njye ndibaza yagiye kujya muri Amerika, ko azi ukuntu Amerika yumvikana n'u Rwanda, yashaka nk'igihugu cya muri biriya bya Amerika y'Amajyepfo bitumvikana n'u Rwanda cyane. siko ariko kugira ngo wihishe muri Amerika, uzi ko wakwihisha muri Afurika y'Epfo cyangwa ukihisha mu Burundi. njye nakigira no muri Congo harayeho kugira ngo njye muri Amerika. reka Amerika se nibi ahantu hari amategeko, ari ahantu haba hari ibintu by'ikoranabuhanga ryateye imbere cyane, ku buryo nugera ahantu ugakanda mu igikumwe kiri buhite cyinjira muri Interpol n'u Rwanda ruyirimo, bagahita bagutambikana. rwose uriya muhungu ntabwo yabaze neza. gusa Imana ishimwe niba agiye kuza gupirija cyangwa se kurangiza igihano cye, nibura yarabyaye. singira ngo mu minsi ishize barabyaye se we na Elisa. harya amakuru yo guhanira umugabo ngo yasambanyije abagore bazi ubwenge, mbambabare ntibanyumve nabi, ntibanyumve nk'umuntu wiyopoza ku mategeko. mfite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo uko byaba bimeze kose. amategeko nayo nyine afite ukuntu abyumva, nanjye nkayemera, kandi nul n'est censé ignorer la loi, sibyo? amategeko nkayumva nkanayubahiriza, ariko bikagera ahantu mvuga ngo hari n'amategeko kubahiriza bigoye. cyane cyane iyo ugeze ku myumvire abagore basigaye bafite. abagore bo mu Rwanda rwa 2020 kuzamura ntabwo ari ba bagore nk'abo muri mbere ya 2020, cyangwa se reka dufate ntabwo ari nk'aba bagore bo mu myaka 50 ishize. abagore bo mu myaka 50 ishize yarigumyaga, n'ibyo bintu ukaba wabimukorera umufashe ku ngufu nyangufu koko. none ubu ngubu barumvikana, ahubwo bamara kumvikana wenda mu masezerano uriya mugabo yari yamuhaye runaka atayubahiriza. wumvise uwitwa Burna Boy ukuntu byamugendekeye? sinzi Slay Queen ngo yagiye nyine yinyeseburaho, uko babyita, ngo babyita kwinyesebura. hanyuma ariko ngo hakaba harimo kompuro y'undi mukobwa nawe bagendanaga, uzi ko bagendana ari ibikundi, aramubwira ati Burna Boy ntazagucike, buriya ahonga mu guhonga ahera kuri, ngo niyo ahera kuri Tesla, ntabwo ngo ahera kuri Range Rover. umukobwa rero ngo aragenda aramubwira ati ngenda ashaka, ararya ngo yashakaga iyihe modoka we, niba ari Bugatti. hanyuma rero ngo arangije ngo babirangije byose babisoje, umukobwa atangira kwishyuza, noneho abandi nabo ku mbuga nkoranyambaga batangira kumunyega bavuga bati kumbe burya urakopa, nanjye uzaze unkope.
kabiri gatatu bakomeje kubivugana, Banaboy yari yanacecetse abigishamo inama bagenzi be, barangiye ngo baramubwira bati wowe amasezerano yose uha umuntu muri kiriya gikorwa, cyangwa se amasezerano yose uha umuntu kubera yuko ushaka ko mujya muri kiriya gikorwa, ntabwo ajya yubahirizwa. Ni amasezerano uba utanze ufite andi marangamutima utari normal. Urumva rero ntakomeze no kugusiteresa. Sibwo umuhungu none ashize ubwoba bwabwo yari afite ko yatanze amasezerano ntayubahirize, sibwo ashize ubwoba yumvikana none ari mu majwi arimo gukoma amashyi na bagenzi be, barimo kuvuga ngo narabikoze ndabirangiza, byari binaryoshye, ariko amasezerano nakugiriye hariya hantu ntayo nzubahiriza, nta nayo nteze kubahiriza, uza twakundi kwa nyine n'ibitutsi baba batukana byabo muri sirenge zabo. Ubigereranyije rero n'ibyo uyu muvandimwe umwana imworohereze n'ubwo bamaze kumuta mu mvutuba, aho ari wese ashobora kuba yambaye amapingu. Ashobora kuba hari ukuntu yabikurikiranaga ku bakobwa bashaka ikamba rya Miss, kandi ryabaga ririmo akayabo tubyibukiranye. Kuri njyewe umukobwa wumva yabona ikamba kubera yuko yabanje gucishwa ingarama, no kuri nyirangarama no mu bugarama, kandi ari n'umukobwa wujuje nyine imyaka y'ubukure, babyita ihohoterwa ubundi ahubwo ko aba yahuye. Ni ukuvuga ngo mu kinyarwanda bavuga ngo ushaka umushaka ngo asanga umweko woroheje. Kuva bino bintu kuva iyi saga yaza, ntabwo nigeze numvikana n'umuntu waza gufata abantu ngo ashake gukanda umugabo ngo aramuhora yuko ngo yaryamanye n'umugore. Umugabo kuryamana n'umugore si ibintu bisanzwe. Ese umugore wemera yuko agomba kugira ibyo abona anyuze mu kuryamana n'umugabo ukuriye ibyo bintu ashaka, we nta cyaha afite? We ntabwo yakagombye kubazwa ngo abazwe ati kubera iki wagiye ushaka kubona iryo kamba n'iyo mishahara babahaga ngo 800 buri kwezi, nta kintu bakora ubyibuke. Mugwiza, wenda twegereza umusozo. Ibyo uri kubivuga nibyo, wanakomeje kubivuga mu gihe cy'urubanza na nyuma yaho urubanza ruba itegeko, bashyiraho n'impapuro zo kumufata, none yafashwe. Ibi ni ubutumwa bumeze bute ku bagabo? Ku bagabo ni ubutumwa bubabwira ngo mwirinde ibyaha, mwirinde ibyaha, kubera ko ikigaragara ni uko mu gihe cyose uzumva ko uzakora ibintu kandi n'umuntu w'incangane nk'abarundi ubizi neza, witegura ingaruka zigomba kugeraho. Aha kabisa ugeze ku bagabo numva nabagira inama imeze gutyo, nkababwira nti mwirinde ibintu bigize icyaha, mwirinde ibintu bishobora kubagusha mu ngo neza. Nyuma ukunze gukoresha logike y'umuco, ubwira abagabo dore mumeze gutya mu muco n'iki. Ibi bintu nta kintu buri mu minsi aje, uko buri mu minsi aje akaba afite uburyo yagiye abatondekanya mu mutima we bikanakunda. Ni ikindi gihamya cyerekana ko ibyo Mugwiza avuga bijyanye no gushyigikira ubuharike no guharanira ko ubuharike bwagaruka, nuko wenda atari institution nashyizeho ngo ibuharanire mu buryo bufatika, ariko nivugira mu kajwi kanjye kari hasi, akajwi kamwe. Ngiye kumara imyaka irenga 6 mbisaba, ariko nta na hamwe ndabona, ntabwo ndabona abantu babishyigikiramo ngo tubifatanyemo. N'abashyigikiye baza inbox gusa, ntawe ndabona yero nawe ngo yishyire ku karubanda avuga ati nyamara iki kintu cy'ubuharike cyatekerezwaho. Ariko kiriya ni ikimenyetso kikwereka ko ubuharike buri ine ku Banyafurika. Ubuharike ni ikintu tubana nacyo, kiri mu karande yacu, kirimo icyo bita ngo ubuzima bw'inyuma y'ibifatika, subconscious life, hahandi ukora ibintu utazi n'ukuntu wabikoze. Ni gute ubundi Prince Kid yagize ubuzima butuma agira umumisi umwe bagakundana, agashyiraho n'undi, noneho ngo hari n'igihe nukwereka abantu baba bashaka kwitumira ku bandi, ngo hari n'igihe buriya ngo babaga babiziranyeho bose, buri wese abizi ko bari inshuti na Prince Kid, ahubwo barimeze nk'abari muri
ibyo bintu nyine nibyo navugaga. Eh, Urakomeza kubwira abantu ngo ubuharike ngo bubarimo kuri subconscious kubera ko ba sekuru n'abandi, kuki utababwira ngo nimwige kubaho bijyanye n'isi mwagiyemo ya kapitalisme, ujye mu muco eh. wa monogami, unywane nawo uwukomeze. Umuco wa monogami bawumwe kandi atari wo ubarimo, atari nawe utanga faveri. Jya muri Yesaya igice cya 4 umurongo wa mbere. Yesaya igice cya 4, Yesaya 4:1. Ibyo sinze kubeshya ariko nze kuvugisha ukuri, nze kuvuga ibihwanyije n'ukuri. Yesaya igice cya 4 umurongo wa mbere harabivuga neza. Reka twasome, reka ndebe niba uwo murongo narawufashe mu mutwe. Yesaya igice cya 4 umurongo wa mbere haravuga ngo uwo munsi abagore 7 bazajya ku mugabo umwe bamubwire bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzajya twiyambika ubwacu, ariko uduhe kwitirirwa izina ryawe udukize urubwa rw'abantu. Sibyo? Ibindi bisigaye reka mbiretse. Ni amasezerano Imana iba, ni ibintu ku mutwe w'amagambo aravuga ngo Imana isezerana gukiza abakobwa b'i Yerusalemu. Kugira ngo abakobwa b'i Yerusalemu bakire, Uwiteka Imana ibakize, ni uko bagombaga kwemera kujya ku mugabo umwe ari 7. Nibitaba ibyo ubwo bamwe baraba basireye kwini, abandi bahinduke ba bandi ntavuze ngo bitwa indangamirwa, abandi babeho badafite n'amahirwe namba yo kuzahura n'umugabo. Kuko hano impamvu nyemita mbona ari byo, ni ukuvuga ngo kino gihe uretse utaza kutuyobya, ibyo bintu warabivuze byaranabaye, ariko ntabwo biri butume Prince Kid adafata igihano yakatiwe. aragifata ariko kuri njyewe